wese wemera ko warongowe ko wageze mu rugo ewe mbabarira Gerard numva ni atari nyine nibwo umenya ahubwo ko wakoze ubukwe cyangwa se uba wirirwa usimbagurika ububyibuka ngiye numvaga nirekuye nta n'ikintu numvaga nitayeho ariko ndakubwiye nyine ninjoro nibwo ubimenye ukavuga siko burya nashatse watangiye kumenya ryari se mbabarira nabimenye nyine dusigaye turi babiri ndavuga nyine ubu tugiye kubaka urugendo rw'ubuzima twaratangiye wumvaga ko rutangiye baratangiye ntabwo wumvaga ufite ubwoba bw'iki menye ko ntwite naraserebuye cyane mpamagara mabukwe nabibwiye mabukwe mbere yo kubibwira umugabo kuko nari mfite ubwoba uzi ubwoba nari mfite abantu bakunda kuvuga ngo iyo umuntu ngatinze kubyara abantu bambabare niko nabyumvise ngo hari igihe ariko impamvu ngiye ariko nabifataga nuko bwa buzima bwanjye none nakubwiye ko naho nashatse bari babuziho navuga nibabona ninzi kubyara bazavuga ko nakuyemo inda nyinshi bazavuga ko nari ikirara kwezi kumwe mba nabiciyemo bakubwiye ko twita abana batatu iki kintu cyakiri gute numvishe ari umugisha udasanzwe ariko nanone numva byo byanteye ubwoba kuko nari muto jera bunarabyibushye nari mfite ibiro 48 noneho nibaza abana batatu mu nda yanjye n'ibyo biro nibaza n'imibereho yo munsi nta nubwo utekereza uvuga ati iby'Imana yakoze nibyo byayikomeye oya nabitekerejeho numva ni ibintu bigoranye ariko ngeze aho numva ko ari ibintu ngomba kwakira ubundi nge ikintu nari buhindure ndacyakira nyuma waje kwishimira uvuga uti abana batatu ubu nibwo nishima cyane wihangayika habonetse muganga gakondo utanga ubuvuzi bw'umwimerere kandi bushingiye ku bimera nahivurije umwijima mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka nabahanga pe waba warabaswe n'ibibazo byo kwikinisha bigatuma amabanga y'abashakanye atabasha kugenda neza tambuka tugukiza umuze nawe ubashe kunoza amabanga y'abashakanye mubona nahoranye ikibazo cyo kutabyara ajya ntekereza ko narozwe nyuma naje guhura n'umuganga aramfasha ndakira ubu nanjye ndi umubyeyi nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro rigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuzi kubivuza indwara nk'umwijima impyiko rubagemande amibe igifu kubyimba prostate umutwe imitsi ndetse n'izindi namwe nimutambuke kuko mwashyizwe igorora kuba ari imahanga namwe mwihangayika mwibaza uko imiti yacu iraza kubageraho kuko dukora na DHL tukabagezaho imiti yacu kandi mu gihe gito cyane ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze by'umweko muri Santé Park Jardin ziri hano mu mujyi wa Kigali izo ndirimbo muri kuyakora ayo mashusho nyine nizo muri Santé Park ntabwo ari izanjye ndi kumwe n'uyu mugore mwiza cyane yitwa Anita Ingabire uraho neza umeze neza none se ukifata kwa kundi ntabwo urashira bizashira shababare nongeye kwifata gutyo rwose nongeye kubikora urica mande sibyo Gerard amakuru umeze neza YouTube channel iragenda turi duhe kugira n'abantu banayimenya iragenda Anita TV show Anita ni Anita irimo hash Anita TV show mu gihe mugende mukore subscribe abantu ko Gerard narababonye warabonye bagira urukundo none ku buryo muri kino kiganiro Anita mumwereka urukundo mukoze subscribe sibyo ku buryo niba mujyaho muri nk'abantu b'igihumbi wivuga mu kanakaraza ko wowe kutura muri kano kanya bikore ukore subscribe kuri Anita TV show iyo link na pininzeho hasi kuri commentaire ugende uklikeho ubundi ufungure urebe ibiganiro bya Anita TV show umugore udasanzwe subscribe umugore ako kadu umugore wirwanya confidence ziraje urica mande kuko wifashe ku munwa kwa nega biragoye ariko bizashira urabona bitaragabanutse Anita umeze neza meze neza kuki uvuga nk'umuntu utameze neza nahoze ndira twakoze ikiganiro n'umushitange turarira urejejwe n'iki ni amateka twavugaga ketchup twarize yigosha ndarira nabararira ariko kurira bituma umuntu aruhuka hari igihe wajya kwicara muri salon mu nzu iwawe mu cyumba ugafata umwanya wawe wenyine ukarira byonyine nako kantu uvuze ngo iwawe karandijije igihe na n'ubu
nk'iyo mvuze nguze ng'iwanjye y'iwanjye sha numva ni ibintu bidasanzwe. kuki bikuriza se? Njyewe iyo nishimye ndarira niyo mbabaye ndarira. Rero nk'iyo narebaga iwanjye cyane nk'ubu si bikindiza cyane ariko narebaga iwanjye nabyaye narariraga kubera ibyishimo mva ntibishoboka. kubera iki sumvaga ko bidashoboka? Kubera ubuzima nari naraciyemo nyine nta cyizere ntaki. Wumvaga utazarongorwa? Wumvaga utazabona umugabo? Numva nazabona umugabo. Ikintu nyamukuru cyakunda kuza mu mutwe wawe cyakubwira ko utazabona umugabo ni iki? Kuri mwiza kuko amateka y'umuntu ni maremare. Ntabwo ntakivuga kubw'impamvu z'umutekano ariko ku banzi b'iwacu dushingiye babimenye ariko jera hari amateka baraciye mu nshuti yanjye kandi ntekereza ko umusore wese umugabo wese inzozi afite ari umukobwa aririwe mu muryango, umukobwa wakuze abona ikinyabupfura ahawe n'ababyeyi, wakuze avuga mama abigenza gutya. Si we mwese mama mwifuza abagabo? None se Aneta utarahawe uburere, Aneta utarafite aho yakuriye ninde wari kumwifuza? Hari abasore se benshi baguterese urabahakana uravuga uti barambeshyaga baranetaga se babaga bambeshya kuko benshi babaga bashaka ko twiryamanira. Urumva twiryamanira sinigera nakubwira wigeze kuvuga ngo reka ngo tubane ngo ajyane Kongo ngo nitubyara ngo umwana agize imyaka 2 tuzagaruke. Urumva ari proud yanjye se? Ntabwo ari proud yanjye. Kuki yagomba kubanza kujyana Kongo? Nyine yarambwiraga ahantu twari turi bari kumuseka kuko arongoye wowe. Yes. Shamani baradukuye kurejera. Nubwo abantu bavuga umuntu akavuga nk'uko ugatanga ubuhamya ngo ni ukwimena inda ariko ni ukuri si ukwimena inda, umuntu aba akwiriye gushima Imana. Yego pe. Bari kumuseka kubera iki? Kubera ngiwe kandi itaka kandi nari nteye isoni kandi uri mwiza. ariko ubwiza ni ibiki? Ubwiza budafite umuryango, ubwiza nta n'ubwiza ariko subiza n'abantu beza barahari. No mu beza nawe urimo. Kuki witera icyizere kucyumva ubuzima ariko bizaza wenda ariko jera natayewe icyizere nabwiwe amagambo mabi. Uziko umuntu akubwira amagambo mabi bikarangira nawe wumva koko ari byo. Akubwiye ngo tugende tujye kurongorera Kongo sinakurongorera mu Rwanda, wumvise ataragasuzuguro kabi k'abadayimoni niko bajya bavuga. K'abadayimoni ariko nanone ntabwo nari kumurenganya, yarashingiye nyine nabaga ahantu nakubwiye ukuntu byari bimeze. Noneho ubundi nimba uwo mubana ataguhaye agaciro umushyitsi uhaza se niwe wakaguha. wese yarameze gute uwo musore? Nawe ari ingorwa nkanjye ahubwo nuko wenda abasore baba batandukanye kandi yaranandutaga hari utwamaze kugera ko yari ingorwa. We yari amaze kugira amafaranga ariko nayo nese kuki atari proud yawe? buriya niko yambonaga. Njye nta n'umusore wabaga ari proud yawe uretse umugabo wanjye wenyine wa undi Imana yiremeye kavuga ngo nakara ko mu mara yawe. Uyu ni we wandita shana aho ubundi abandi bose. Icyo gihe ukimara kumva iryo jambo wumvise umeze gute? Nikese ni kagahinda katagushiramo ni bya bikomere uriheba kavuga Mana kubera iki? Njye nari gahunda no kubaza Imana nkayibwira kubera iki hari abo waremye nkabona nk'umwana wavukiye mu rugo rwiza cyangwa mva umwana ubayeho. Navuga ni Imana ufite asibundi kuki Imana itoranya Jera? Imana iratoranya simbizi ugiye mu by'ubumana bwawe biragucanga ariko mbyibazaho na n'ubu. Icyo nanjye nkibaza Imana ko icyo umuntu avuka akavuka akagira ababyeyi akagira ba nyirakuru, hari n'ababona ba nyirakuruza akabona ba nyirasenge ba nyina wabo basi wabo bakabana neza, yashaka agashaka neza byose bikagenda neza akabya ubundi noneho akavuka agasanga nta muryango ntaki kubera iki? Akanaruha mpaka no mu rushako bikanga. Kwibaza ko Imana itoranya abantu ngo ni karandera ngo bari ibya karande. None se nimba ari ibya karande kubera iki umuntu kaba atabihisemo ko bavukira? Imana igendera ku kintu mfate Kanita ariko kavukira hariya, mfate Gerard avukire heza azabeho neza mpaka. Imana twaba tugiye mu Mana mu rubanza twaba tugiye kwa Papa Sava ntacyo tubyihorere niba yishyize mu rubanza. Nuko rero ugira gutya ukora navuga ngo ubukwe ariko wabanje gukomereka, wabanje kwivura kugira ngo se utazakomeretsa umugabo wawe. Ntago nivura nari kwivura se gute? Cyo kora mu gihe twamaze muri fiançailles twamazemo imyaka ngira ngo 2
wenda byagendaga bimpa icyizere nkavuga uriya musore nanjye wenda nshobora kuba ngiye kugira agaciro, nshobora kuba ngize agaciro, ariko nta byo kwivura bindi. Okay, tutarajya wenda ku kwivura, ntaho wagize abasore bagenda wenda bakubenga gutyo bakubwira ibintu bitari byiza bitewe n'uko wenda amateka yawe ameze, yuko wavutse wenda mu buryo navuga ngo utigeze wishimira, nabo batigeze bishimira, ntaho wagize ukavuga uti birarangiye sinzashaka umugabo wenda mushyireho iherezo? Ese urajya abundi barambengaga ngiye kubera kwa kwitera icyizere n'iki, n'uwambwiraga akankunda nashaka biba ari ukuri ntabwo nabyemeraga. Nuriya nuko nabanje gusenga ahantu ndabibwirwa ko ngo hazaza umusore n'iki, kuko numvaga icyo gihe ndi gusaba umugabo, nabwiraga Imana, Mana narihanganye bishoboka, imyaka nashatse mfite 22 njye ari navuga icyo uzona neza, mbwira Imana narihanganye, mbabara ntutume nandavura, ndabona naniwe ko kugira nzatwara inda kugira ngo nzagende bigende gute mu mugabo, atari uko kuvuga nawe nuko nari mu ngeso mbi, oya nabonaga basi iherezo ari urugo. Nese kuki abandi bakobwa ubundi kenshi iyo basabwa kuryamana n'abasore bafite n'undi ntayandi mahitamo ufite, reka niryamanire nawe? Niba ukizinduka ukajya ku kazi kawe ukicara ugategereza abakiriya 20 cyangwa 30 ku munsi, menya neza ko nta kazi urimo. Hari uburyo nzi bwizewe benshi bari gukoresha, ninkubwira bizwi nka GBM cyangwa se Global Biomagnet, untega amatwi neza nkwibira iby'iri banga. Ubu ni uburyo bwihariye tukubakiramo website igahindurira agakino muri business yawe. Game changer, aka kantu se urakumvise? Ibi ntabwo ari amakabya nkuru, ahubwo ni ubuhanga bw'inzobere mu gucengera ibijyanye n'iyubako ry'imbuga nkoranyambaga zicururizwaho hifashishijwe ubumenyi mu byitwa social dynamic algorithm, aho umukiriya amurikira abatuye isi ibicuruzwa bye mu kanya nk'ako guhumbya abakiriya bakisuka. Ibi bizagufasha kugeza ibicuruzwa byawe ku bantu barenga miliyaridi 7 zituye umubumbe, byose bikorewe kuri smartphone yawe cyangwa se mudasobwa. Ubucuruzi bwose waba ukora, ubu buryo burizewe kandi burakora. Ndakurahiye abakiriya baturutse imihanda yose bakora order ku bicuruzwa byawe. Nje rwose ibi bintu nzi abantu babizi neza kandi babasha kubigukorera aho waba uri hariho hose, haba mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. African Digital Opportunity Initiative, bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0796 83 56 17. Izo mbaraga zikuye cyangwa aryamanye nabo? Uzana nakoraga imbaraga bwa buzima nabayemo, numvaga nashaka kubuvamo, cyangwa umwana wanjye nakubwiye ko byaturutse ku gikomere mama yagize cyo kubyarira iwabo. Natinyaga inda kuruta uko natinyaga sida. Nkumva rero intego nihaye ni umugabo umwe, kandi nkumva ko nituryamana ukanera inda ndibwirwa n'iki kuri buntware. Yego, nkumva rero ntinye gutwara inda, nkumva ko umwana uzava kuri njyewe adashobora nkumva sinifuje ko azabaho ubuzima nk'ubwo nabayeho, kazagira igikomere nk'icyo wagize cyo kutamenya papa, cyo kugira cyo kwitwa ikinyendaro, mudahuje ababyeyi. Hari uwakwise ikinyendaro? Gakeya se, niswe ikinyendaro cyane. Byakomerekeje umutima wawe gute se? Birakomeretsa kubona nyine nabikubwiye, ubona abandi bana bari kumwe n'ababyeyi babana nabo, wowe ukajya ubwirwa kuri ikinyendaro. Noneho tuba twifitiye ba nyogokuru bari aho bo mu cyaro, genda akisomera kamwe yazga bwa ariko burya ngiye ibinyendaro mbona naze nuko mureba, mbona ibinyendaro murye nuko kwibuka hahise biguhe imbaraga no gutuma hari ibyo utagomba kwivangamo cyane, ariko ahantu hahise nk'umuntu bishoboka yahibagirwa. Wumva nawe wahibagirwa? Njye ntabwo nahibagirwa kuko bimpa imbaraga, kuko na n'uyu munsi kanguha urugero nk'ubushize ikiganiro twakoranye, se washyizeho nimero yanjye, ariko ikintu uzanayishyireho akushaka hari abantu we nimba nifashe nkakubwira ko mu bukobwa bwanjye ntafite aho mba, nafite amavuta, nafite kotegisi, narwanyije ibishuko by'abagabo. Iyi saha mfite umugore w'abana 4, urumva uyu munsi wamfatisha iki? Wamfatisha iki? Noneho uwo muntu uzi ikibabaje yarambwiye ngo azame 300 tumarana amajoro 3. Oya, urumva 300 tumarana wigeze kugwa miliyoni 2. Ndi n'umukobwa utagira n'amavuta ya gikotora, nankaswe uyu munsi ndajya kuri cano nkanavuga
ejo mfite icyizere nzahembwa, mfite umugabo uyu munsi ndavuga araca ahangaha, mfite motivasiyo y'abana banjye, noneho nabyaye n'abakobwa gusa, urumva sinshaka ko bajya mu bya bindi. Niyo mpamvu rero ahahise hanjye niyo ntwaro ikomeye mfite. akikubwira gutyo ngo wakoze iki? Naramubwiye ni se icyo kiganiro urakirebye urakirangiza ngo shanga ngumva mwana baby, yananyitaga baby, ngumva ngo ubuzima bwa Kigali buragoye, ngo kandi mama mwagiye kuri YouTube nk'umushaka amafaranga, ngo ibaze rero 300. Yamubwira so byihorere bitwara. Naramuborotse. Yego. Umugabo yamenye iyo story. Njye nawe njya wese umubwira ngo ikizo yarasetse cyane, mgira umugabo nyizera kubera nyine ayo mateka. Niyo mpamvu n'umuntu ushaka gukinira ku mateka yanjye ndamubwira nti ba witonze, aya yaranyigisha ubwenge bw'ubuzima, mera nk'ikizi nk'inkende iri guca mu ntare. Menya aho nibeshaho, menya aho nshuro, menya aho ndi bwitwara, menya. Rero ntukinire ku mateka yanjye. Rero umugabo wanjye ndamwubaha, ndamukunda, niyo mpamvu mubwira buri kintu. Ukimubwira Yesu seka. Yarasetse kuko duhura rabizi muri iyi minsi abantu si bagitinya no gutereta abagore. Yego. Ese no kubera iki? Nibo bateretwa ngo ni nabo boroshye tu. Bamugane. N'abagabo ariko barabakunda. N'abagabo ngo bazi nyine nagakurushye. Yego, umugore ntabwo. Yego. Uri umukobwa bari kumurushya ko uri umugore. Nta birenze. Nta birenze. Ubuzi byari byo n'ibyo mugiyemo. Hatari. Umugabo ntabwo yagize amakenga gutse umugore wanjye, ubwo ntabwo agiye kumuntwara kuri YouTube ahubwo. Nakubwiye n'ukuri namuremyemo icyizere utakumva. Kandi reka nkubwire, wenda birashoboka turi abantu sindi 100% imiseke igoroye, ariko ndagerageza nta tuntu mpfa kumukinga. Ntitwabura sinkubeshye, ariko nta nubwo bikunda kubaho. Nese mbwira bwa mbere mu rugo nibyo mwakoze fiançailles, ugeze gutya ku nshuro ya mbere ubona winjiye mu rugo, ikibazo cyeka ko ngiye kubaza icyo ngiye kubaza. Biringize ku nshuro ya mbere ubona umukobwa udafite icyizere cyo kuzarongorwa, winjiye mu rugo musige muri babiri, umvaga bimeze bite? Umvaga ari wowe ku nshuro ya mbere dusiga turi babiri ni ijoro ry'ubukwe. Tugiye mu ijoro ndani, ubwo urambaza uwo munsi nyine kuko ubukwe burangira mu ijoro. Winjiye mu rugo ubukwe burarangiye, wa wundi bari bavuze ko utazarongorwa, wa wundi wirebaga kuko nijye warongorwa, se ndabikwiye koko? Ahubwo n'ubukwe burinda bugera ufite ubwoba, uvuga ati se ubu ntabwo nzambara nkasanga yigendeye. Bugifite ubwoba. Wari uzi ko azagucika? Nari nzi ko numvaga, noneho twebwe umurenge wegeranyije n'ubukwe, umurenge wabaye kuwa 4 ubukwe bubasamudi nyine, ariko mana y'isi n'ijuru we, mbega umunsi niwo munsi nanezerewe, ntabwo nari nifashe nk'umugeni. Numvaga nishimye, mva nabwamureke nishimye. Abanzi ku ivuko twarariraga, jera nararize, noneho nta n'imake-up wenda nari mfite n'iki, narize amaso yabaye umutuku. None hari umumama twe tuzanye ku mateka yanjye, ndamusuhuje nabona iki kiganiro n'ubajya nsura we nyine kwa kundi nakubwiye bavugaga uriya ntibyashoboka, ntabwo yabavuga hariya bakiri umukobwa we yaririnze. We rero twarasenganaga azi buri kimwe cyanjye. Ku munsi w'ubukwe yirirwa arira, ubwo njyewe numvaga ari umunsi wo kwishima, mpamva ninshaka mpe. Nawe uririra kweli cyane, ararize iyo nishimye ndarira. Noneho ubwo ku mugoroba nyine abantu batashye ntibaze bakoze ko habaye ubukwe kuko ngiye kumudana. Mbese mbwira, wenda utaragera ku mugoroba w'ubukwe, utarinjira mu rugo, abantu babonaga urira babonaga ari ibiki? Tembizi ntabwo ibyana nari mbyitayeho cyane, numvaga si ubumana. Nigereye mu ijuru nkumva ndi mu ikanzu y'umweru, noneho iyi mpeta ndabiyubaha, aho gukuramo iyi mpeta no mu rugo ngenda ayikorana. Umwana wanjye aretse kumbaza ko mama kuki udakuramo impeta, nambwa shayi nayikuye kure mwana wa ngewe mwana wanjye mba numva namubwira amateka. Ubukwe bugira ibyiciro bitandukanye, ahantu wageze ukarira kuko cyane ni hehe? Reception mbonye bateguye, ndabona ni ka kamarine ngiye gucamo hano, nuko bitakunda nzaguye nk'ifoto yishyire ku kiganiro. Telefone yanjye barayibye, nabaza umugabo ko ayifite, ndeba aho hantu, ndeba abafiye ari njye bategereje, noneho bari batukoresheje champagne, nari narabinywa ngenda nayo kubera nakwa kwibura icyizere ndi n'umukobwa. Iyo kereka nk'umuntu wagambwiye mwambarire ntabwo natahaga ubukwe. Noneho uwo munsi rero ndeba uko nari ngiye barindiriye, bafite amaplato bambaye neza, abamama ndavuga ni mana we kabisa.
uravuga uti Imana ishimwe. yego sha Imana ikura kure. Ugira gutyo ubona winjiye rero hahandi hari abafiyedoneri bagutegereje, abantu bagutegereje bavuza impundu, abandi bakoma amashyi, wumvaga umeze gute niwe watangiye kurira? Abavuga batangiye kwigira akagirwamana, wiyimitse uvuga ati sha umva kabisa, ariko njye nashimaga Imana ko nanjye nkishima. Nk'iyi peta jera nararwanye, sha narwanye intambara. Nagiye mbona abantu banze muri comment babishyiraho, sha narwanye intambara, ariko sirakubwira nabanye n'umwana na se mu nzu kandi se toroshye, ariko ndahava amahoro. Sha nari kaceri banyitaga gacacu, nari kaceri narakubaraga mbwa nzagukuraho ubu buzima ariko ntandukane nawe amahoro, utansambanije. kandi nkahava. Iki gihe numvaga se ko umugabo atwaye umugore kuko nyamugore kabone n'ubwo nawe numvaga atwaye se umugore, numvaga mufitiye impuhwe, mvuga se ubundi batwaye umugore gusa nyine naburara narinze, ariko nta n'ikintu naniyiziye, narinze iki cyo ko renda nabaga kwa runaka nkagira umuco makuye, nkaba nzi nk'umugabo wenda yatashye bamukuramo inkweto, kandi hakaba n'ahandi mbaye nkabona umugabo arifurira guhera kuri buri kimwe, mbega imico iba myinshi. Ariko nagize marene mwiza, marene yaramfashije cyane. Nuko rero wari utubwiye ngo muri reception ngo niho warize, ni agaki bakubwiye muri reception kwa kundi wenda baguha impano umuntu agira gutya akavuga, ni agaki navuga ngo kagukoze ku mutima cyane katumye marira aba menshi cyane? Njyewe ndakubwiye ngo nta n'ikintu gihambaye cyankozwe umutima, nari mfite ndetse wo kwenda wakuba ari no kuntaka we, nuko abantu bagira ishyari. Ubundi buriya habuze umuntu uza unzinga navuga ati Anita warakoze wabaye umukobwa mwiza, ahubwo byo kora kereka korari naririmbagamo niyo yaje numva biranshimishije cyane, ukuntu bavuye mu ntara baritanga baraza, ariko njye no kubona ari njye murindiriye bicaye barindiriye Anita twinjire, Anita n'umugabo, kubona byonyine famiye ahantu nshatse, kubona mama yicaye ategereje ikirori cyanjye. Mama yarariraga yumiwe, nakubwiye yagiye ahita akizwa. Kubona ubukwe bwa Anita ari amashampanye gusa, keke igeretse nka 4 ngaho da, n'abantu Imana yagiye n'amateka, ariko Imana ikora ibintu. Champagne waje guhita uyinywaho? Yarananiye, yageze aba amafanta nyine ni bya ruzungu ntago yakunaniye ku munsi w'ubukwe bwawe, kukiza utiyandayanze guteka nyine napfuye kunywaho kuko ndibona ko abantu kakinjirana, ariko ntabwo nanguye nyine nyakunywa nka fanta. Ariko amakeke wari wayariye urarya, ariko niba ifite ibyishimo numva byandenze ibyo kurya wapi, n'uwo munsi na nijoro sinariye. Ugira gutya rero ubona abantu baratashye, bamaze gutwikurura, musigaye mwenyine n'umugabo. Umuzi w'ubuzima kuri ubu Extra Power Formula wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira, ndetse ukaba n'ikimenywa bose mu kuvura bikinishije. Twawushyize kuri promotion. Umwihariko wa Extra Power Formula ni imbatura mugabo, ikaba umuti karundura mu kugarura akanyamuneza mu muryango, wayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye kuko irihariye kubera ubudasa bwayo mu bushobozi. Naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari nk'umugani, hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Nimutugane tubafashe. Ukorera mu Gatsata, wanaduhamagara kuri nimero zacu 0786 04 04 36. Wese wemera koko ko arongowe ko wageze mu rugo? Ewe mbabarira Gerard, numva ni atari nyine nibwo umenya ahubwo ko wakoze ubukwe, cyangwa se uba wirirwa usimbagurika ububyibuka. Njye numvaga nirekuye, nta n'ikintu numvaga nitayeho, ariko ndakubwiye nyine nijoro nibwo ubimenye ukavuga siko burya nashatse. Watangiye kumenya ryari se? Mbabarira nabimenye nyine dusigaye turi babiri, ndavuga nyine ubu tugiye kubaka urugendo rw'ubuzima twaratangiye. Umvaga ko rutangiye? Baratangiye. Ntabwo wumvaga ufite ubwoba bw'iki? Ku buzima ugiye gutangira? Mba nishimye kareka, ubuzima nari numvaga ibyo ari byo byose, umugabo ntwaye anzi ankunze ntabwo buzandushya kuruta uko nabayemo. Ijambo amubwira ikomeye icyo gihe niriye? Uwo munsi ntaricyo nahise ntabwo twavuganaga, wenda mbimubwira ubaho umaze kumenyera kuba umudamu, ariko kirageze ubu natinya mama utaramenyera. Yego bibaho. Ijambo se rikomeye icyo ukunda kumubwira niriye Anita? Nyakunda kumubwira nka pasiteri wacu watuvuyemo, ambwira warakoze kunyemera. Nyamubwira niyo namubabaje, ambwira nyine mbabarira uko biri kose bivuze ko ngukunda, kandi koko cyane umukunda kurenza byose.
byose se imana se cyangwa uravuga ibyo mu isi nibyo mu isi yego cyane nuko ugira gutya rero ubona urarongowe ariko hagati y'umurenge na mariage n'ubukwe hari ukuntu umuntu agira gutyo ugasanga habaye ibintu utekereza umugabo yazakika akagenda kwera akazana ntaboneke icyo gihe wibazaga gutyo wumvaga umeze gute ku cyo kuda kubyibaza nyine ni cya cyizere uba ritakarije nanjye kuko azaguta ku buryo nanamugenda imbabarira umurenge uzabe kuwa kane ubukwe bwe kuwa gatandatu kubera iki ariko si ikintu natinyaga abantu benshi iyo bavuye mu murenge ngo bakunda kuryamana sibyo narabitinyaga nyine nkavuga ni nituva mu murenge atazajya muri ibyo byo kuryamana nicyo numvaga akeneye ubwoba noneho ikindi nkumva ko bishobora kuzatinda akaza nk'umuntu akabyica nicyo kintu cyabineraga watinyaga ko muryamana se wari wabaye umugore we ariko ibyo bintu nibyo umuntu aba umugore wundi mwavuye imbere cyane abakristo mwavuye imbere y'Imana ariko mwari mwakoze ubukwe Anita hehese mu murenge ni mu mategeko rega ntabwo ari imbere y'Imana nese twe kuba dukoze icyaha ni Imana yacu ntabwo ari kubibyemera twari tuyisebeje kandi twarihanganye twari se ko tuzisanzura byemewe ntabwo ugeze gusaba se mbere yego ndera we mbabarira oya akubwira turyamane reka barabivuga se n'ababivuga twebwe uzi impamvu ikintu cyadufashije nari Kayonza ari ku Gisozi byari bigoye rero ko ibyo bintu twabibonera umwanya ni hehe wageze ukabona ko wageze mu rugo kuko wenda turetse uwo munsi wikoraga kutse nige nubatse nihe wageze ukumva kuko warungu mu gitondo cy'ubukwe ngewe umunsi ukurikiyeho niriwe ndira akajya ambwira ati urarizwa n'iki noneho haje umuberiseri wanjye akajya avuga ngo barajya kubona avuga ko nakugize ni wambara inkarira we n'ibintu bya wotameroni nabona ibipome yesu naravuga ibi bintu ni ibyanjye nkabona bya keto ngacomekera umugabo icyayi nkabona nyenyeye agasume ku yesu shajara mbarira nkiririra nishimye nkareba agaparafo iwacu haba parafo y'imigano urayizi iboshye naraho nkabona karangeti yesu nkavuga shangiye gupfa ibintu sinzayibamo ngiye gupfa ariko mana ndagushimira Imana ishimwe cyane nese icyo gihe nka beriseri wawe mushiki umugabo wawe azi ikintu cyanjibije nambaye agasume kumweru mu gitondo ese nawe najyaga mba nk'ahantu nk'umugore akagurwa hasiga gucaho naye ko nagafirinze musha banze kwikuramo nakuye isume ryarira banza namaze icyumweru oya kuko baje kuntekesha ari numvaga nkunze agasume ubu gutereka nawe mbere ko narongowe cyane nawe nabaye numvaga umugore wese icyambere ari rirasoma usohokana mu cyumba I know umenya niriwe mwisume uwo munsi nzabibaza muramukazanjye ngira baramukazanjye dukundana cyane nzamazura munsi wanekerezaga mujye kumukunda nshana ukuri nashatse muryango nanjye kuvuga ngo uyu mwana ariko ni umwana kuri jewe mujye kumukunda uyu mudamu uyu mwana ndakuruta nawe nyine uranduta imyaka ariko ubu mfite abana bane ndakuruta urumva yego nuko ugira gutya mbese uramubwira uti se ikintu kindiza ni iki ngiki nabyo namubwiye nakomeje ndiririra gusa nkajya ndira bigeze aho nyine bitangira gushira ndumva nko kwa gatatu waba twaratangiye kugira abashyitsi nkajya mvuga baje kunsura nyine nkumva ni byiza kubona abantu baje kunsura gusa sinenze ngo bitwara gute haje abashyitsi n'iki ariko naragerageje ni iki cyakugoye kwakira abantu cyangwa kubaganiza bazaga nkicara gutya n'umugabo wanjye avuga menshi sibona ko ngaragara nk'umuntu uvuga ariko byaranyoberaga bikanyobera nkabona haraza abantu b'abasirimu nkumva bari buduseke ariko ratabyo akosha Imana ni nziza kubera nimereye n'ukuntu hari abantu duturanye bwa mbere badusura Yesu we Imana we kuna nanimereye nambaye umupira wa save the date ndaho wiyambaye agapira ka save the date n'akanatirere kanyakatanasoka urumva nahoranaga ipfunwe nyine wumva ko abaza ntabwo akwigishaga akakubwira uti sokoza gushyiramo save the date ambara uyu mupira ntabwo yari yitayeho yabaga nyine ntabwo umugabo wanjye nta bintu byinshi nta stress icyo gihe rero ugize gutya ba beriseri bawe ntabwo wambwiye niba warabasobanuriye
wagutinze kurizwa n'amateka yanjye. nta nubwo yabyita urumva ari umwana w'umukobwa Yeah. unahawe uburere ntabwo yari kujya kumbaza ngo wenda ngo urarizwa n'iki. sha sinanariye yaraje arateka ntabwo nariye sha mbaga ninezererewe byonyine nakirebera igitanda ndyamyemo nakirebera ahantu ndi nshaka mpe nibwo bwa wari ugiye kuba mu nzu nziza. nyine ahandi nahabaga wenda ari nk'ahandi ariko sinageze mba n'ahantu wenda mu nzu bwa mbere nari mba ahantu hari izo parafo zirangete. Yego. Wow. ubundi nazibonaga mu tubaraza tw'abantu. Yego. Wow. Ugiye gutyo umuntu bibaye ese umugabo wawe akubona urira cyangwa nabwo ugize urira abibona kandi nkubwira yarambwiraga wacecetse baravuga ko urinde kugize ne wambaye we yarari hanze ari mu turimo noneho we akajya mbwa wacecetse wabaye ikizi aho kumubwira ahubwo nkarira. ni amateka. ubwo ni umunsi wa kabiri mu rugo. wa mbere uwa kabiri se byari ku cyumweru mu gitondo. Yego ubwo ni uwa kabiri uwa mbere ni rya joro ryo kuwa gatandatu ku cyumweru ni uwa kabiri. Noneho sasa rero indi minsi yakurikiye waje kumenyera gute urugo rumenyera ryari umenyera ibyo bintu byose ryari? Muze buri urugo bararumenyera nibura cyakoze kenshi birabiza umaze kubyara ngatangira kumva ko kuri umudamu ko ufite inshingano ubundi rero umugeni biba biramwibereye muri sherishusho kuko nicaye mu rugo. Yego we baragusuye abonye abantu bagusura mu rugo bawe baza gusura we pana gusura umugabo ubuse barajera nabo ubuse barahari ntabwo mbyibuka ariko nimba baranaje ntibarenze batatu. ntabwo byakuye igikomere mva kuva nashaka numvaga nezerewe wumvaga ari ubwo buzima cyane ntibutahe nkavuga mfite imfunguzo z'inzu yanjye mfite abandi butahe nta bindi. ugize gutya rero ubona uratwite nyamaze ukwezi kumwe mpita ntwite. ukwezi kumwe wumvise umeze gute? numvise nezerewe numva nabyaye cyangwa urambaza menye ko ntwite naraserebuye cyane mpita mpamagara mabukwe nabibwiye mabukwe mbere yo kubibwira umugabo kuko nari mfite ubwoba uzi ubwoba nari mfite abantu bakunda kuvuga ngo iyo umuntu ngo atinze kubyara abantu bambabare niko nabyumvise ngo hari igihe ariko impamvu njyewe ariko nabifataga nuko bwa buzima bwanjye noneho nakubwiye ko naho nashatse bari babuziho navuga nibabona ninzi kubyara bazavuga ko nakuyemo inda nyinshi bazavuga ko nari ikirara kwezi kumwe mba nabiciyemo mbicamo tuti Imana ushimwe warapfukamisha Imana. Pese napfukamye ariko naranezerewe cyane. ubwo se umugabo wawe mubwiye gute? naramuhamagaye kuri telefone ntabwo twari kumwe njyewe nari mu kazi we ari mu rugo ndamuhamagara ndabimubwira ndamubwira nyine byaciyemo arishima cyane. uza kujya gutya uza no gutwita inda ya kabiri bakubwira ko utwita abana batatu iki kintu cyakiri gute? numvishe ari umugisha udasanzwe ariko nanone numva byo byanteye ubwoba kuko nari muto jerabu narabyibushye nari mfite ibiro 48 noneho nibaza abana batatu mu nda yanjye n'ibyo biro nibaza n'imibereho y'uwo munsi nta nubwo utekereza uvuga ati iby'Imana yakoze nibyo byabikomeye nabitekerejeho numva ni ibintu bigoranye ariko ngeze aho numva ko ari ibintu ngomba kwakira. ubundi njye ikintu nari buhindure ndacyakira. nyuma waje kwishimira uvuga uti abana batatu ubu nibwo nishima cyane. ariko narabishimiye kumva abantu banangarira kumva iki kariya kadamu niko kabatwite n'iki nabyo nagana Imana n'aka karamaze n'aka karahagije cyane. Imana ishimwe ku bw'ibyo si umugisha se ukomeye cyane umugisha ukomeye cyane. uyu munsi rero navuga ngo ushushanye gute urugo ni ijuru rito ariko rukaba n'inzira izakugeza mu ijuru. niho ugeragerezwa uzahererwa ni amahirwe se uzahererwa kujya mu ijuru bitewe n'uko warwitwayemo. urugo ni rwiza bitewe namwe. urugo rwaba rwiza cyane kandi nanone rwakubera ukuzimu rwakubera ijuru rito cyangwa rukakubera ukuzimu. we ni iki kuri wowe? kuri njyewe urugo ni ahantu ho kwigira amasomo menshi kuko umuntu muri kumwe
yaba umugore yaba umugabo umwe ahora yigiraho undi byinshi ahora amwungukiraho ibintu ahora ku buryo nkunda kubwira nk'abakobwa tubana mu rugo nkumva arambwiye ngo hano nabaye ngo hari mabuja ngo we nawe ugira amana yambwira sipoza ari umugabo washatse ukandika ko tuzabana akaramata wamusiga nk'uko usezeranye kubusha ngo uragiye wahicara kubwo kuvuga ngo ntasenya nawe rero icara nkaha ubwo ni impanuro mba ndi kubaha icara hano mu bwo kuvuga ngo nzahakura iki urugo rero ni ahantu umuntu ahora yigira shari kurahigira urugo urarwigamo cyane atari uko muri kumwe ari mubi cyane mwiza ahubwo kamere muntu duhorana udushya ibyo muhura nabyo ubwo urumva twari duhuye no kubyara impanga 3 byarashobokaga ko n'umugabo yambwira ngo ko iwacu tutababyara bavuye hehe byarashobokaga ko yanambwira ko bavutse ari ibikara urugo rurimo amasomo menshi bitewe na etape umuntu agenda okay Anita mu bintu byose navuga ngo byabaye mu buzima ni ibiki bibiri byagushimishije cyane kurenza ibindi byose mu buzima bwawe bwose uraza kuvuga n'ibindi bibiri byakubaje kurenza ibindi byose mu buzima bwawe mere ku byanshimishije yego ibintu byanshimishije cya mbere ni ukugira urugo ikindi cya kabiri ni ukugira abana yego ibyakubabaje bibiri tubi byambabaje ni iki ngera abura kuntu neye nyine nakubwiye amateka yanjye numva nyakomeje nanayigiraho cyane ariko burya ndanarekura nta bintu numva nziritse ku mutima ngo byambabaje ntabyo pe nta nabikeye gusa wenda ikintu cyambaje nabivuze ubushize ni ukwitwa ikinyendaro nkakura ntazi papa najyaga mvuga se ubu nzajya ku matangazo nzagende wenda mvuge mama ajya ambwira ko byari bimeze uko mwumva nyine biranyobeye ariko nta bintu bindi okay ntabwo twiye tuvuga ku ijoro rya mbere ry'ubukwe ryari rimeze rite byari bimeze neza byari sawa byari bimeze gute neza gute neza neza riba ritandukanye n'ayandi ndakubaza nyine wowe byari bimeze neza twikuyemo agatimba ni iki ni yakanzu agatimba ni kaka ndikivara rera n'ivara kana agatimba ikanzu ni ikanzu nyine si byose agatimba ni ikanzu ivara ni cya kindi bashyira ivara niko gatimba ikanzu ni ikanzu biriya twanabikuyemo kare kuri sare nubwo twatashye twambaye imikenyero n'amagore turaryama kuryamana bwa mbese n'umugabo ariko jera tuzazimuza abagore n'abagabo byari sawa byari bimeze ute nanjye ubusanzwe usanga nyine twirarana cyangwa tukarana n'abavandimwe rero ugiye kurarana n'uwo twita umunyamahanga iki gihe akiri umunyamahanga aba umuntu utari umunyamahanga iyo mumaze kumenyerana nuko rero umunyamahanga n'uwakure ntabwo aba ari uwakure oya sha iyo mukundanye ntariba ahubwo bumva wishimye bumva byanatinze mu iryamye iyo mukundanye nta kibazo njye ntabwo narabifite ni ukuri nibereye umunezero gusa kandi namukundaga cyane oya sha nawe ndabeshya ko numvaga ntacyo byari bitwaye ese ubundi n'uburarana na barumuna bawe ntabwo murara nk'uko murarana murara gute se Gerard Gerard noneho untera isoni muraryamanye none se sibyo usima mwarize umubano mwiga umubano muri katolike twe twarawize ese umenya ko ndi umukatolike se uriwe gusa nawe oya mbanza nararebye ubukwe bwawe nabubonye ntago kubera baba barabateguye ubu hari n'iterambere sha barabigisha we babigisha bavuga byinshi mugenda mwarashitse ubwoba njye kera nyine mbere bajyaga bigisha pastor ngo reka kari guseka avuga wowe narisekeraga cyangwa n'isoni zanyishe ariko birashira okay wagiye wumva nta soni na nke ufite ntabwo zabura ntabwo isoni zabura nk'umuntu w'umukobwa noneho ushatse umugabo ariko urabona nyine naje nose wabigenza ni ukwivote kama mbaye nuko byakagenze ni atari ariko nitabwiye abantu bo kuri YouTube bajye iwawe bareba ibiganiro byawe Anita ku buryo ageze hano avuga ati genda shimira ko nagiye ku nkuru yanje nabonyemo abantu nk'igihumbi baje bakora subscribe Gerard n'ubu ndashimye hano nahakuye
1,000 kuko naje mfite 1,000 magana 600 ntabwo ari bakesha ni ukuri njye narashimira abantu bawe bagira comment nziza ku ma YouTube abantu bakunda gutukana ariko hano n'abatukanye ni bakeya nabonyemo ariko abantu bahangaha n'abana beza batumye nigira n'icyizere urabona noneho nari mfite confidence irahari nzagaruka noneho neza abantu bahanda bashimiye kandi bakomeze baneze imbere nzaba umugana wanze mvuga ngo naparitse kamodoka hariye ako kandi bizagenda neza wowe cyambe no kuduha ibiganiro byiza sibyo kuri YouTube channel yawe kandi ndabizi ko bikunda kuri Anita TV show tubimenye nanjye ndagupininga ndongera nayishyire muri community zanabasura why not kwera iki zabasura cyane tunayishyire muri community murebe Anita TV show kandi ntabwo ugomba gucika intege kubera ko nukora YouTube ntuyikore ushaka amafaranga ukora ibyo ukunda reka ikibazo bisaba gushora jera icyo gice intege reka maze umve ibintu nukora YouTube channel ntukore ushaka amafaranga kora ibyo ukunda kora ushaka kwereka abantu ko hari Anita uri ku isi kuko benshi bumvuga ko utakwiye kuba uyiriho hari Anita ubifitiye icyizere hari Anita w'umugore ufite abana 4 kandi benshi bumvuga ko Anita nyine agomba kuzabyarira iwabo nk'uko byagenze mu mateka yo muri famille hari Anita uraho usobanutse sibyo ari Anita uba mu nzu nziza Anita ufite umugabo mwiza kabisa ibyo ngibyo show them urumva bereke ko Anita hari twereka ko Anita ari nutabitwereka naho ndi muntu uzabitwereka hazaba Anita uri hariya mu cyaro tutazijya tumenya ko Anita tugomba kumenya byanze kunze agomba kutwiyereka kabisa inama nziza cyane umusozo w'ikiganiro cyacu utarakora subscribe kuri ibi biganiro bya Anita kuri YouTube channel ya Anita mani bikore kano kanya tumwereke urukundo show love mumwereke urukundo kabisa katari rwa rundi rw'umuntu wambwiye nawe shimana abantu bafite bari abo bihorere kamareka nanjye kuvuga undi oya uvuga mbwiye ngo nimaguruke mu rugo ngo nsiga abana tujye gushakana dushakana ufite iki gishya ahubwo kwambona bazambiza icyuye oya ngo shase yamubwiye ngo mfite ikibazo telefone ndanabisiba ibintu nk'ibyo ariko ngo nagukunze ngo ariko nuko uri umubyeyi se wanga ababyeyi ngo shango nyine ngo numvaga ngo twabana nese ko mfite umugabo n'abana ngo njye kuri njye nta kibazo waza ngaho da hafi shani turaha yarababaye bihagije igihe cyo nari gukora ibyo cyararangiye ubu ngubu ndanita wo gufasha abandi sibyo wo gufasha abandi wo kumva hari inama nakugira na wenda ubushobozi bwo nabwo bwo kuba nabafasha ariko nabwo buzaza sinyiri muto se ariko ntabwo ndanita kuvuga ngo uranyiniraho agapira ushatse nyuma yo gukoresha imbaraga nyinshi ukagera ku nzu y'inzozi zawe wifuzaga harabura ikintu cy'ingenzi icyo kintu ni ibikoresho byo mu nzu furnitures intebe zo muri salo salle à manger ibitanda n'amatera zabyo utubati two mu byumba intebe za jardin n'iza balcon yewe n'ibikoresho byo mu biro tubakorera intebe y'ibitanda n'inzugi tukabakira n'ibikoni bigezweho n'ibindi bikoresho mushaka mwe banyamahoteli na za appartement umwihariko wacu nuko iyo mutugannye tubibakorera muri design yose mwifuza ku bindi bisobanuro ukaduhamagara kuri nimero 0783 337 8096.